Look at this. Pasiteri wawe aba ari nk'Imana mu rusengero rwa Nyashumbye. Simvuze ngo ni Imana mu musenge, ariko iyo avuze kabaye Imana ibimuvugiyemo. Umaze kubyimba. Nimba umushumba wawe by'umwihariko akaba ari umuhanuzi, nimba ahagaze kurimba akavuga ngo dukeneye miliyoni 30, irukanka gurisha parcelle ufite Nyamata, iruka. We ninde wapfuye ninde? Iminota 10 ayo mafaranga akenewe aba yuzuye. Ubwonko bwe n'ibyo byuzuyemo. Abakirisito ba Zion Temple nibo bazajya mu ijuru gusa. Toka! Fuck you! Only Christians from Zion Temple are the ones who are going to go to heaven. Abadasengera muri Zion Temple bose ishyano ribaguyeho. Uri igicucu n'ikirezi. All those who don't pray in Zion Temple, they have trouble. Nikosha singututse, ariko rero ngira ngo watejagura. Kabaye. Bibiliya iravuga ngo nibababwiriza ubutumwa batungwe nabyo. Umuhanuzi natungwe n'ayo mavuta, agura imodoka muri ayo mavuta, agira inzu nziza muri ayo mavuta, abana be bige Green Hills muri ayo mavuta. Why not? Why not? Yego, nanjye mfite inyota. Watinye byeri si wayitinye? Nta kibazo. Ubuse nturasinda razankwereke ongera usome wowe kugira. Yego sha, kabaye. Zana ikirahure ma. Mucoma. Kuyapa. Mucoma. Ese burusheti. Data. Data uragasena Imana yacu barawe. Ngo bajya gutanga amakado ngo abo biganye, wallahi ntabwo wamusoma kabisa, wallahi namukuye amafaranga yanjye, ntabwo wamusoma kabisa, ndabikubwiye, keretse warafashije kumukwa, nabwo warafashije ntiwamusoma, kuko ninjye bahaye ikiganza ko ari umugore wanjye. Turi Abasilamu, umuntu ujya kurongora umugore wawe uramenya muri podium ngo abo biganye muri Erika, ibisore bikaza kigatinzaho umunwa abantu. Ese ubundi vugirije ubundi usibye ko muhuye ubu ngubu, ubundi wari umuzi? Sha, ntago wayoberwa injajwa. It's your boy Jesus, aka the Messiah. Ntabwo uri businde ubwo. Kabaye. Star mpamagara yinjira Ndimbati. Marina? Marina, dore ubwo kagiye nyuma mu basore injiragira vuba. Philipita, Aline Sano, Bushari igira inyuma sindaguhamagara. Rish Kevin, Clapton, Bruce Melody, Kabushari injira vuba. Abakobwa baransetsa, ugasanga umukobwa aranyanze ngo ndi umukene, kandi ngiye buriya ndi umukire ku mutima. Ari umukire ku mutima. Ku mutima wawe hari inzu zingahe? Ku mutima wawe hari miliyoni zingahe? Bazajya birirwa bababesha ngo uri umukire ku mutima, uri umukire ku mutima. Wowe wabaga umutima wawe yasangaho inzu zingahe, yasangaho miliyoni zingahe? Ufite konti ku mutima se? Barababesha, nta bukire bwo ku mutima, ubukire ni ibintu. Neza. None se ubu hiramuka bibaye byanyabyo akabyara, umwana azaba ari uwande? Oya ndekura, oya ndekura, ko ndi kukumva. Erega ubu ni ijwi riri hasi. Yewe wenda nshobora kuba ndi kubivuga gake ntubyumva. Mabuja naramuka abyaye, umwana azaba uwande? Ni uwawe cyangwa ni uwa bosi? Ndekura ariko wandekuye. Reka wenda mbanze mpamagare bosi. Abatubwiye yuko hari ukuntu abo bakobwa muganira nyine ngo hari uko ujya wigenza. Cyakora twongere tubiganiraho akanya gato. Hari igihe nyine wa mugani hari uwo twigeze nyine kuganira. Ubwo rero rwose ndumva twaraganiriye nta kibazo ku byerekeye nyine kuri izo gahunda. Ubwo naragerageje da. Wagerageje iki? Nagerageje nyine kuganira nawe. Yego nyine kuganira nyine tuza no kugera kuri izo gahunda. Izo gahunda zihe? Gahunda nyine z'ibiganiro wigumya kumbaza gusa di gahunda nuzi ko habaho gahunda nyinshi se. Banza wumve ko twaganiriye gusa ari ikindi. Oh, wala my people, this your boy Vugirije. Ariko mbaze, buriya hari umuntu urabona ambulance zinywa essence kuri station? Ribaza ziranyagwa, zinywa amaraso, zinywa serumu, narumi. Mbega ubuzima. Mutipe nari mwatse 3000 ngo nitekere umuceri, arambwira ngo nta mafaranga afite. Abakobwa b'inshuti ze bamusuye. Anywa inzoga 30,000 mbona arayishyuye. Buriya se 3000 namwatse se yagize ngo ni iby'amadolari ra? Mbega ubuzima ntabwo bizoroha. Aba DJ ukajya kubona ukabona ari kwigisha undi mu DJ, ngenda bazi ntago nabavuga, ugasanga yihereranya nk'umukobwa ngo ari kumwigisha ku DJ kugira ajye murongora. Ndumiwe. Yamara kumurongora, akamurongora, ubuguru yamara kubugira uburere, azi gukanda kuri Q gusa. Birababaje man, nge nzi umukobwa man nigeze kumusanga ahantu ku mu DJ, arambwira ati nsanga rwose yanashyiraho ya mu DJ hasi. Aro Sheri, kuri Noheli reka tuzahure kuri butike ya Kigingi nkugurire cha Denjiga n'icayi. Oya Sheri, niho mama akundaga kunyura agiye mu kibina, reka duhure mu ishamba rya Gatanazi. Oya Sheri, ririya shamba rikundaga gukubitamo inkuba atazagira inkuba zikatwanura. Ngaha reka duhurire kuri ca cuma gisyaga ibigori ca Kigingi. Oya Sheri, hari ahantu papa akundaga kwa nyara yasinze, ahubwo reka duhure mu kabari ka Batista nkugurire ubushera. Kandi ariho papa aguriraga urwagwa we. Ntacyo, ahubwo duhurire mu masaka go mu kabande niho badakundaga kuba. Sinata difra nta n'igiceri cy'icumi. Ubu ndi kwibaza ukuntu ndabaho. Nuko ntambaye ntuza. Iyo muzatsinzwe ariko cyangwa iyo mubamaye amapeti muyakura abantu bose, usigaye unyura ku muntu mu kabari ngo ngende general, ngo ngewe ngo nari kapiteni, ngo ngewe ngo nari yetera. Aya mapeti mwambarira mu nzagwa. Kunze byose. Ngo musomerere. Kabaye kwihangana bikanga. Ariko wowe urumva ukuntu umunyarwandakazi iyo mbatuye icupa hariya nkagotomera burarirwa umusoro muri leta, leta kutwubakira imihanda ntazigera na amashuri abana bacu bigwemo, ahubwo umuntu utanywa babyige cyane rwose. Iyo mashije kunywa neza numva rigeza ndavuga ni warakoze mani. Nkurere uru uruhinja ugeraho wokandeze ngume nkurere ukundi woshaka nicwe n'umwuka aho ngaha nza ncumba umutsima wuzuye ibakuri nawe uze ati yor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 o ugume umiragure urimo kuguma kumiragura imitsima utahaye ushaka. Bantu ndagira ngo mbaburire bantu muve i Kigali muza za Musanze. Imodoka yahagurukije kare nirukanka bino byuma bya polisi biramfotora, bino bya Sofia niko mubyita, biramfotora byamfotoye ari nk'ibyuma 20. None imodoka yanjye niyo ntanze, nayitanze rwose, yari ihagaze 200,000 mbari ndimo 700,000 mbasigayemo. Kuma. Saa tatu gusa tumaze mu ijuru abaturage ni mu masaha 3 gusa tumaze mu ijuru abaturage biganjemo abagabo barimo baritotomba. Ni nyuma yuko ngo bari barasezeranyijwe ko nibagera mu ijuru bazahabwa abagore b'amasugi bakabarongora, none ngo n'abatari amasugi ntabo. Abandi bitotomba n'abakene bari barabwiye ko nibagera mu ijuru umukene azahinduka umukire, none ngo bahindutse abatindi nyakujya. Hari uwitwa Habimana Jean Claude Siriyake n'uwitwa Uwase Solange Peretetuwa, abantu batunguwe no kubabona mu ijuru kandi ngo mu isi bari abanyabyaha ruharwa. Yewe ngo uwitwa Siriyake yafashaga Solange gukuramo inda. Twagerageje kuvugisha Imana ngo tuyibaze impamvu abantu batari kubona ibyo byari biteze, ariko ntibyadukundiye. Ni Ndahiro Valence Papi mu ijuru muri Ako cyakoze akamubwire ari urasa neza pe. Kiwi mana we. Dore Ramazani ukuntu areba. Kubw'Imana twemerera ikira mu ijuru. Ibyo nabibonye ku isi. Mbega Ramazani. Ariko shaho ni mugufi. Yandi muremure nsumba sabe. Ariko nahuye n'umuntu nanjye nsumba. Ariya. Gisenyi, Gisenyi people alongside Urinda Godfrey. I see you, my brother. Zubi, come and life is short, enjoy to the fullest. Tell them say Urugo ariko ho ntihabona, ariko noneho mbereke icyamamare uri gucatinga, muri gucatinga se. Abanyamakuru muzajya mudusanga no mu rugo kuko icyamamare hakurya wawe ku cyogo na fime. Urambaza iki Sabe? Washyizeho fime man. Bari kunyogosha se? Buri muntu agira inyogo ye. Iyi ni inyogo se cyangwa ni inyogosho? Inyogo ya, iyi ni inyogo yanjye. Harya itariki zingahe ngo hazaba iki? Tariki 13 Jacques na Roza bazarohama muri Titanic. Bwa mbere inshuro azapfa Roza. Nyuma ya Evo tugiye kudohoka birarangiye. Bwa mbere mu mateka ndaje mbaho ukuri ku isimbi mu kanya. Ngaho. Horaho sha. Yogoshaga. Uyu mwogoshi ninde? Yogoshaga Fari Pupa. Mwogosho utazwi Imana afite akanyinya. Bamukubise baranamwica, haraza abandi batari ngewe. Yusufu ubona bagenda PCTV. Ninde uri gukomanga ku marembo y'ijuru? Ni ngewe. Ufite icyangombwa cy'uko witeje inkingo za COVID? Oya ntacyo mfite. Urashaka kwanduza abamarayika? Ongera uzuruke ubanze ujye kwikingiza ubone ugaruke. Man, ubu ngubu ninsubirayo babantu naraririye amadeni, nibambona nibahita bongera bakanyica.